bamurize zikundi cy'ababyeyi barera abana n'imfubyi kuko tubonye amatungo umwana nzabonekayo nzabona ibike nzabona n'ifarume njyane kandi natwe tuzabona uko dushobora kwiteza imbere baduhaye ingurube tugiye kuzirera neza nizikura imana ikadufasha zigakura tuhatabona n'inyungu inyungu idufashe kuko ntacyo bari kwiga amashuri banacyo bakomeze begere imbere ndanezerewe kuko mbonye ako gatungo ikindi gihe ni nonzi ko nyemeza ko tugakomeza tukarera tukabona kandi gatungo kuba tumaze kubyarira kabiri ubwo nzarushaho kwishima.